Mu muhanda mushya uri gukorwa abasi 10 Nyagatare mu murenge wa Base ku nkengero z'icyayi abaturage bariruka bakagwa munsi y'umuhanda abakiri mu muhanda nabo bariruka bahunga imodoka ziganjemo imashini zifashishwa mu gukora uyu muhanda mushya izi modoka ngo ziba zishaka kubagonga abazitwara ngo ntibababurira ngo bagire umwanya wo guhagarara n'uwo kongera kugenda ngo abaturage ubwabo nibo bacunganwa n'imashini yaza bagakizwa n'amaguru ibyo kubaburira ngo bikorwa hari umuyobozi uri muri uyu muhanda gusa wari wabona abantu bakuburira bakubwira ngo imashini igiye kuhanyura tereta rimwe na rimwe nabwo wenda hari bazi ko baraza kureba umuhanda naho ubundi nitwe twiha gahunda wabona imashini igiye kugwamo kwiruka kubera iki batababurira ntabwo tubize ubwo nawe nuhagara hano nk'iminota ingahe urabona abaturage birukanka cyangwa koze ubwo bakubonye barabahagarika twagerageje kwegera abashoferi ngo batubwire impamvu tubona natwe bari kudusatiriza imashini na ugakizwa n'amaguru cyo kuramaze kubereka ibyangombwa by'uko ndi umunyamakuru bemeye gutuza gato ariko banga ko mbafata amajwi cyangwa amashusho gusa bambwira ko abaturage baha ngo batumva ngo baraburirwa bakanga ngo nabo bagahitamo kubakangisha imashini kabone nubwo bikubita munsi y'umuhanda ngo ntibabagambire kubagonga ibintu aba baturage ariko bahakana bivuye inyuma kuko hari igihe uba wifite nk'ukuntu ugomba kwihuta utaha none hasigaye ukanyura indi nzira itari hahandi y'amashini atubeshyeye rwose kuko njye mpora muri uyu muhanda nta muntu nari nabona imodoka idashye ngo bamuburiye yanga kugenda kandi ndahahora aba baturage bavuga ko abashinwa bakora uyu muhanda bashobora kuzabagonga ariyo mpamvu basaba ubuyobozi kubareberera iyo tuhageze turirukanka tugaca mu zindi ndi nese wa kudahura rero ibona mba gukemuka nese abari mu rwego rwoheje niba bagomba kurebera abaturage bo hasi baba batagambiriye kubagonga ari ukubakanga nk'uko aba bashoferi babivuga ubuyobozi bw'umurenge wa Base buvuga ko icyo cyaba ari igikorwa kibi bugiye guhagurukira mu maguru mashya kuko ngo ushobora gukangisha umuntu imodoka ikabura feri ugahita umugonga mwumvi neza Imana Fiakiri umunyabanga ashingwa bikorwa w'umurenge wa Base twavuganye ku murongo wa telefoni ngo agiye gukurikirana iki kibazo mu maguru mashya ayo yaba ari amakosa akomeye nta muntu ugomba gukangisha abaturage imashini wese amukangishije imashini ikabura feri ko ari icyuma akamugonga uwo muntu ntabwo yaba apfuye ntabwo byemewe ko umuntu akangisha undi mashini ngo ave mu nzira umuhanda nubwo bawukora bawukorera abanyarwanda bawurangije se batagihari cyangwa barahungabanye igisubizo ngo cyaba ari ikihe turaza no kuvugana nabo abashoferi bahakora babyitonde hari igice cyahagaragaye abaturage bagomba kumanza guhagarara niba ari imashini irimo kugira ibyo ikora bakagira iminota babaye kurira nabo bakagenda ariko ibyo kubakanga bigomba guhagarara ubusanzwe biramenyerewe ko umuhanda ukorwa ugakomeza no gukoreshwa cyane cyane iyo wari usanzwe ukoreshwa n'abaturage ariko icyo gihe habaho gushyiraho ibyapa biburira abantu ko umuhanda uri gukorwa ndetse yakanashyirwaho abakozi bafite ibimenyetso bigaragaza kubisikana kw'abakoresha umuhanda n'abari kuwukora ariko umwanya twamaze aha ntitwabonye bene abo bakozi ibi bisa nibiha umukoro ababishinzwe gutegeka hakongerwamo imbaraga niba bahari bagakora icyo bashinzwe kandi baba badahari bagashakwa.